Reka tubifuriza intangiriro nziza z'icyumweru n'ubundi wa mbere mwiza kuri mwe mwese mukurikiye Half Time TV ni channel ya online imeze neza cyane tumanukira kuri www.halftime.rwa amakuru yose yanditse abameze neza cyane uno munsi tuje makuru y'imikino nk'ibisanzwe twari tubakumbuye tuzi neza ko namwe mwari mudukumbuye ariko ikiganiro cy'imikino cyo kiba kimeze neza cyane mu Rwanda ntago byoroshye mu ikipe ya Lyon Sport turaza kureba abakinnyi bari kwanga kwitabira imyitozo se nihe mpamvu tuze no kureba abakinnyi babashije kuba bagera mu myitozo nyuma y'amakuru menshi yavugaga ko bashobora kwerekeza mu yandi makipe AS Kigali na Musanze rurageretse uraza kumenya impamvu Musanze FC iri kwima ikibuga AS Kigali byose turaza kuba tubifite gatanu kuri gatanu turaza guca mu magare mu gihe habura igihe kitagera no ku minsi 15 ngo turu di Rwanda itangire uno munsi bari buze kuba basoza etape cyangwa se bazenguruka igihugu cyose nk'uko bari barabidusezeranyije mu bijyanye no kwitoza turaza guca mu mikino y'amaboko leg na APR aho zahagarara u Rwanda nago zikomeje kwitwara neza ku mugabane wa Afrika turaza guca muri Tanzania n'ubundi dufite amakuru ameze neza cyane muri shampiyona yaho ku mugabane w'Urayi inkuru iri kuvugwa ni icyo bita Super League turi buze kumanuka dusobanura inkubiri iri hagati ya UEFA na Super League tuze no kujya ku nkuru ya Jose Mourinho amaze kuba yirukanwa mu ikipe ya Tottenham ese uyu mugabo akazoza ke nakahe mu mupira w'amaguru nyuma y'ibigwi byinshi yagiye akora ntago ndi njyenyine ndi kumwe na Saddam Mihigo n'ubundi nk'ibisanzwe kubana mu kiganiro kumeze neza nimeze neza cyane ewana weekend witangiye gutya hejuru cyane ikintu bita Rouge Bordeaux kikwibutse iki ikintu bita Rouge Bordeaux buriya sinzi nicyo ubundi ngi umutuku umuntu umutuku buriya cyane mu bintu byanjye burantunze buriya umutuku ubori nka 70 kandi nisanga byikoze n'amakipe buriya ni Bayern Munich ni Manchester United ni Simba ni Arahiri umutuku gusa na ni yihe uramenye yeye geze mu Rwanda ariko mu Rwanda ndaruca nka rumira reka da habwo mfana rege rege basketball nayo ni umutuku kandi nisanga byikoze rege ariko nawe nawe ubwo nabyumvishe uri umwe mu bameze nka babandi bakoze icyo bita transfer fans oya undi urege ufana wa baskete ufana patriote ndakumva wafana espoir nka kumva kubera kana makipe wenda yakera uko buri arege imaze imyaka 5 ariko iyo uje yaje 2016 bayishinze mpari jewe rero ikipe singendera ngo ikipe ngo niyaryare ufana ikipe ndabanza nkayireba nkavuga ni ikipe iratanga kize no si ikipe oya avuga ni si ikipe izanshimisha eh iza makipe mubwi hari ikipe uzi yinzehe irimo iyo kipe bita Simba irakubita ubwo izabyoye Super League yo muri Afrika ariko ya Super League gutuma abasaza batukana hari yari cyo bita umuvandimwe Frantz uzi igitutsi kiri kumanuka kiva kwa president wa UEFA Yufere kimanuka kwa Perez ukanye amukubise igitutsi yeze Frantz amubwira ati sinarinzi ko tubana n'inzoka oya atari ko ndabimenye ko zituri hafi umuvandimwe yabuza ariko uratwirukana muri World Cup natwe dukira nkabande tutatureshye muzajya mukinira Burayi twe tujye kwikinira muri Aziya ati bitwaye iki ati muyishyira wenda nko muri mu Busuwisi cyangwa mu Burusiya tujye kwikinira muri Argentina faranga riri kuvuza ubu faranga ryasaza ariko bira bintu turaza kubigarukaho wenga yari yarabivuze mu myaka nka 12 ishize aravuga ati tudufaranga twa UEFA izigashyira amahanga ikazana mu murundo w'amakipe ayashobe nadashoboye bakagabagabana bigacika bijya gusa nayo ngumbya Lyon Sport yavugaga ati gute azamutunganya amafaranga tuzanganya amafaranga na ajya yakipe yabaga igikondo itwonde Miroplast ati ni ati ni gute tunganya amafaranga na za Miroplast zirya rimwe ku munsi nicyo rero nacyo kibazo rero amakipe hari yakugane burayi Premier League ho baragikemuye usanga amakipe Premier League baragikemuye ajya gusa nkaho ari kuri leve imwe bijyanye no kwinjiza cyane turaza kuba tubigaruka ya nuko dutangira intro rero ikiganiro cyacu mwamonye kameze neza cyane bameze neza cyane uvandimwe inzobe yongeye matamenye ahantu avuye ishwi uzi ko mvuye mu kazi ahubwo ku iyo nzobe ishwi aha ko nino mise meze neza ko yose yahuriye na makeup wapi ndi mu bantu bisiga amavuta ahendutse ntabwo ari kuba kare wayisize ishobora ari ukuntu rigaragara urahemutse umuntu akagohobera ukagira ni imana ni imana ivuta se ukuriho urasinya n'isiga sinya n'itera bya pudi niyo mpamvu za parufe n'umuntu wayiteye buri kugira ngo tuzanahoberane babigoye
kandi no mu bihe turimo ntabwo twemere guhoberana mwebwe nk'abasilamu giye ubu ngubu iyo mbonye umukobwa ndataruka ndiruka cyane ariko se ni ubundi mwagiye mubikora mu buryo buhoraho ni mubikora ruko mu rusenga ufatira urugero kuri njye wero gufatira urugero ku bandi njye mu buryo wowe si mu buryo buhoraho ejo bundi ndeje sibo gato nagize neza usibye kuba reka usi hano uri n'umukobwa kiragi ni cyagiye utwereka sheri wawe igihe udukusanye ati muze mbere wagize gutyo gwatira umwana hano hirya zanuze zahese ndarenganye mperuka guhura n'umukobwa muri metero nke cyagiye unyereka utwereka sheri wawe umugabo yambira Joseph ariko ibyo bintu bosi Joseph niwe warushinzwe ikigega ni izina rusange rekarekareka muri Afrika utazibeshya umugore mudagatandukana mbere ya saa sita ariko arakajambo gasigaye gatandukanya abantu umugore wa mugore azagufate uri kwandikira umutoto t-shirt telefone uzana zayita hano mu mwuga wa Shop Limited mwita she telefone yawe uzahita ubita mu nzove eh kuri ka kazu kamategura kawa munsi kibuga cyare niho uzayisa mu nzove uri hano kuri mirongo sada twanditse ikiganiro tuvuga ku natuhera kuri rege na uvuga kuri umufana wayo iri mu gihugu cyacu niza na APR aho bari mu mikino nubundi yamaboko n'undi mikino ya Nyafrika ntago bimeze neza ikipe ya APR iyo imaze gutsinda umukino wayo amaseta 3 kubusa ikindi rukinzo iyo munsi barakubiswe birumvikana amaseta 3 kuri imwe ubwo rebyo uyu munsi nuko ikipe ya APR abafana bayo mugomba kumuvuga umuti bitumeze neza batsinze umukino wabo match day 2 yabo batsinze batsinda rukinzo hano hepfo Burundi hanyuma ikipe ya Rege ntabwo byagenze neza yatsinzwe kuri Seoul amaseta 3 kuri 2 itsindwa n'ikitwe ikipe bita Port Douala yahariye muri Cameroon birumvikana amaseti rero 3 kuri 2 ubwo ikipe ya Rege irasabwa byibuze kuba yatsinda match ejo kugira ngo nibura irebe ko yaza yaza mu makipe 2 ya mbere mwitsinda amahirwe asigaye nuko yatsinda hanyuma igategereza uko andi makipe biri bugende byanga igategereza kuzakina ikintu ya karasoma kuvuga ikipe ya 9 kugeza ku mwanya wa 9 kugeza ku 16 uvuga ngo umwa iramutse byanze ko ibona kalifikasiyo yo kwikarifia ubwo ngo iza umwanya muto mwiza yazatana no wa 9 cyangwa wa 10 11 kugeza ku 16 nuko ro bimeze ubwo tuzanyira dukurikirana niba mara gukina imikino yose nuko tuzavuga tuti se nko ku munsi w'ejo dufite ngo rege irasabwa iki kugira ngo ikomeze ese rege irakina karasoma ese APR irajya mu kiciro gikuru cyangwa irakina karasoma nuko bimeze irushanwa bari gukina iri ni irushanwa twakwita nka Champions League muri volleyball bivuga ngo bayita ni 2021 KVB Clubs Championship ni irushanwa rihuza amakipe yabaye ya mbere iwayo ni Champions League muri volleyball iyi Champions League rero itandukanye no muri za football na za n'indi mikino hanga bwemere kurukirita abakinnyi mwobwo nk'ikipe nka za rege zafasha abakinnyi mu ma equipe nationale mu ma equipe basanzwe bakina muri championnat nationale ugasanga abakinnyi nk'abantu ntagengwa uyu nguyu ni kizigenza muri UTB ntagengwa Olivier aryamye hangaha muri rege abitwa ba Mutabazi Yves bari muri AP duvuga ngo ni selection nationale naje kwicara kare narimo arano narindi mu kiganiro wenda tuzabigarukaho tureba uburyo ese kuba amakipe asokiye Rwanda yitabaza abakinnyi b'ikipe y'igihugu noneho wareba ugasanga nka APR abakinnyi rukoresha na rege rukoresha abenshi nababanza mu ikipe y'igihugu ugasanga wenda nk'umukinnyi wasigaye ni nk'umwe nka mukunzi wasigaye uri i Kigali ukavuga ati se kuba selection nationale iri gutsindwa n'amakirebe hari hejuru yego ntago biteye inkeke ni ikibazo gikomeye yego n'abari aba barukirise ariko oya ariko bajyanye neza twebwe abajyanye bose bakukumbye hari usanga wenda nk'ikipe nka nk'ikipe nk'izo muri Cameroon ifata nk'abakinnyi babiri gusa ariko twebwe turi kuri selection nationale urumva niba abakinnyi bahagarara nationale aribo bagiye kuduhagarira hanze y'u Rwanda ukabusanga turi gukora baba badukubise ishusho yuko ikipe y'igihugu ihagaze ako ariko kudukubita mu icyo bita imisaya yombi yewe wano kubita recto verso turimo turahindukiza itama ubwo rero no gutegereza ku munsi w'ejo uko amakipe azarangiza mu matsinda kugira ngo tumenye se amakipe yacu ahagaze arakina karasoma cyangwa ari kalifia cyane mbere yuko tujya no mu mupira w'amaguru rusange reka tu cyane mu magare baracyari nubundi mu myitozo bitegura turudi Rwanda ni myitozo yo kwitegura turudi Rwanda ni myitozo yatangiye kuwa gatandatu birumvikana bakina no ku cyumweru byari inzira yo kuva Nyanza bazi Kigali kuwa gatandatu bavaga i Musanze bagi Nyanza bararayo ngo rero ku cyumweru bava Nyanza bazi Kigali hanyuma rero uyu munsi kuwa mbere bavuye i Kigali bajya i Nyagatare ubwo rero bazava i Nyagatare tena baza i Kigali nuvuga ngo bari gukora inzira zacu mu turudi Rwanda nuvuga ngo Kigali Nyagatare ntabwo ari inzira ya turudi Rwanda ubwo Nyagatare Kigali niyo nzira
yaturudi rwanda bivuga ngo icyo baba bagomba kureba n'uvuga ngo se iyi nzira imeze iti none bakayaza bayicamo bihuta cyane uko niba bayicimo bagenda ntabo ni direction iri opposite ya etape ya gatano none no kubazava hari bavuga ngo iyo tugeze hano turamanuka hano nahazamuka donc icyo giye inzira uburi ku yihumeka ejo rero kuwa kabiri kuri wa kabiri bazava nyagatare bazi kigali ni etape ya gatano yaturudi rwanda byumvikana neza ko bari ni avantage bafite nk'abakinyi bari mu rugo cyangwa se abakinyi bazakira irushanwa kumenyera imihanda yacu imisozi y'igihugu hari iki idere bitanga ko byibura twagatwara bwa mbere ikizere kuri timu Rwanda naba ni muri rusange yaba ari timu Rwanda yaba ari saka bo birashoboka cyane kubera ko umwanya wa kabiri ni umwanya yamazeho iminsi bigaragaza ko yufite ira resistance yo kubita nka etape eshatu ufite classoma kuri general classification umeze neza biguha irindi somo ryo kugira ngo uzabone kubitwara mu masiganwa azakurikira nibaza ko rero kuba timu Rwanda iri kwimenyereza zino nzira ndende Nyagatare Kigali ni nzira n'ubundi izaba ari nk'aho ari nishya ugeranije muri 2.1 ni nzira navuga ko bari kwiga kuko nishya aba barayikoze n'abari muri Tour du Rwanda ngira ngo muri Rwanda Cycling Cup 2013 nubwo bayikoze ariko nibaza ko ni nzira ishobora gufasha umukinnyi w'umunyarwanda kuba yakora breakout agatoroka akagenda bakamubura yego akaba yagera nk'ikigali cyangwa akagera nka za 12 wenda bikaza gupfira hari ariko akaba yagera nka za 12 ameze neza cyangwa se akazamuka kimironga ameze neza nibaza ko kuri timu Rwanda ntabwo ndishuwa ariko kubera ko harimo utuzamuko nibaza ko ngwakinye nka Mugisha Samuel ni King of Mountain buriya mu kuzamuka ni mwiza bari twabare Rejo Joseph bijyanye no kuzamuka no gutambika ni beza nibaza ko bizabafasha yego ubwo rero ku makipe nka Saka n'ubundi nabo bafite abakinnyi babazamutse bafite abakinnyi babatambitsi nka ba Jean Eric Habimana bafite karadio yitwa Manizabayirik yaba muri Benediction hanyuma bajya muri Benediction basanga bakinnyi nka ba Eric abo ngabo hari yawe yitwa banzafashwa na Eri Jean Claude basanga bakinnyi nka ba Patrick Byukusenge nabo n'abakinnyi donc ubutaka bw'u Rwanda barabuzi nibaza ko icyo ngicyo gishobora kubafasha swatashobora kudatwara iyo etape wenda ariko bikabafasha kugira ibihe byegera wenda uri gutsinda muri icyo gihe nibyo mu magare wenda reka tuzafata umwanya tuzafata kira cyumweru bibiri turi kugenda tubyegera kuko bazasoza ejo muri nko kuwa gatatu cyangwa kuwa kane dushobora kwicara tukavuga cyose dushobora tukareba igare tukareba amahirwa hari tukareba mu buryo bitwaye mu buryo by'imyitozo tukareba n'amakipe deja kuko mu cyumweru gitanda tekereza raina prazora bazatangira no kuza bazatangira kuza nka ikipe no ikipe ya Protach South Africa ku tariki 24 ubwo ni kuwa gatandatu barabari Kigali cyane bameze neza urumva ni cyumweru kimwe gisigaye hagati ku bitama ikindi cyumweru cyanyuma ngo kuvuhereye no munsi kwa mbere asiga iminsi 12 yego urumva ko ari ibintu byiza cyane igare ryagarutse igare ryaje kugera ku tariki ebyiri kugeza ku icyenda gutangira kuduha amabwiriza y'uburyo abazarikurikirana bazi kuko njya mbona amabwiriza aza mbere y'amasaha 48 48 andi marushanwa twagiye tubona ubona n'ubundi iyo wambaye agapfukamunwa ku muhanda utawuze umuturage cyane agapfukamunwa ubundi kubahwe ubwo ni ukuvuga ngo natwe n'ubundi nta kizahinduka kubera ko igare n'ubundi ricaho ryigendera abantu bahita batandukana bagataha yego nibyo mu igare nibyo hanyuma tujye mu mupira w'amaguru sasa tujye mu mupira w'amaguru wentro duzavuze ikipe ya Rayon Sports ikipe mbere yuko tujya muri Rayo aba Rayo ndabizi bashaka no kumbirindura ko yandi kugenda nyitsaho nyitaruka manza umbwira operation ya Musanze na ya Kigali bari gupfiki operasiyo ya Musanze na AS Kigali teyite akenshi iyo tuvuze mu bikorwa remezo usanga abantu bikoma ngo atuzanga Musanze ngo n'umugi ngo second city ngo kuri Kigali ngo gasanga ngo nabo ngo kitwa ngo visit Rwanda ngo niho gihera ukumva ibintu byinshi cyane ukumva ngo ikirayi ngo kitwa Kinigi ngo niho kiba Musanze niho ikipe yagakwiye kubifite amakipe yose abaho natabo ubundi Musanze yakabaye ifite n'amaki kuko nibyo kurya arabira hinduka kugira ngo uzabone umunye Musanze akora sport ni igihuha ari ku kitwa icupa hari inshuti yanjye hari yabita ingwe y'unusu nazaza ifite ibiro mirongo ariko kuva rubavu zigera iwabo nta minota mirongo ine ibirimo kandi na hari basiga biyongera noneho izabo made in Rwanda ikipe ya Musanze rero operation mbajije urabizi ko iri mu itsinda rimwe na Police AS Kigali ndetse na Etincelles noneho AS Kigali urabizi ko bakinye na Gorilla urumva baravuga ati reka dukine na Gorilla kuko Gorilla iri mu itsinda ririmo APR ati reka rero dukine na Gorilla
noneho tubanze dusogongere ku makipe tutazahura nayo mu mujyi wa Kigali ati kuko reyo ntabwo yari taratangira neza baravuga ati rero katujye kwitegurira tenseri hehe I Musanze ku kibuga kibyatsi urumva bakavuga bati nidukina na tenseri hari akubyatsi tuzarebe se abakinyi bacu barakomeye kuko buraye umukinyi witoreje ku byatsi akanabikiniraho nuwitoreze ku sintetike bikarangira biba bigoye baravuga bati reka dukine na Marine ati kuko Marine igihura na Tenseri kandi Marine abakinyi benshi baho bavuka Rubavu turaba dufite ishusho y'abanyarubavu yego urumva icyo kintu icyo kintu iyo ni iyo ni logique hari yo kumenyera n'ikirere cyane ubwo baravuga bati nta kibazo urumva kubera n'abakinyi bamaze igihe muri guma mu rugo baba barakakaye bashaka kujya mu ntara ubwo rero ayi Kigali biciye ku muyobozi w'abandikiye Musanze bati rero bavandimwe yi mwa bavandimwe mu dutizi kibuga twikinene na Marine tuyakirira aho ngaho ubwo baravuga bati bwa bavandimwe bazatwemerera nayo akabuza turi bene kanya ubwo hayi Kigali rabanje iniganye na Gorilla bitatu bibiri harimo bibiri bya Muhajiri na kimwe cya Chabarara kumumena ijambo ku bwa burembe bigoranye hayi Kigali ntabwo tunyuzwe tugomba gucacana na Marine Rwasamanzi Eve no mubatoza nabo ewa ugiye naba kurya bitanu ewa wabibaza Karekezi Olivier uriya ngo abantu ntago bemera ko zira match Marine ari bivazitoje ngo ari muri national akaraga tactique bakoreshaga zari ariko ngo ari kuri telefone umuntu avuga ati kuramo kanaka avuga ati noneho hayi Kigali abonye ko yakoze affiche ya mbere ikora ni ya kabiri bakoze ya mbere Gorilla ejo basohoye indi nana ipostinze bavuga ko bagomba gucakirana na Marine kubworoherana kuri uyu wa kabiri saa cyenda kuri afishe rwose mubona iriho Ndekwe Felix batarabona icyo bita feedback afishe muri bone kuri bava kuri Ndekwe Felix niyo ayi Kigali yasohoye itarabona ibaruye ibasubiza uyu mukanya mbere yuko twinjira muri studio cyane niyo nkuru Musanze izanye ibaruwa yegeranye irababwira iti barababeshye inyuze mu ijisho abantu bamanza bavuga barababwiye bati Batimu ikibuga mwatiye ntabwo kiboneka ubwo ndi kunyiramo kugira nze kuyisobanura n'ijambo kuri ndi abantu bamanze bumve ati ikibuga mwatiye n'ikiboneka ati kuko natwe turagikeneye ati niyo tutari kuhakorera barimo abantu haba harimo activities z'akarere abo bafashe haba harimo n'ibindi bikorwa by'akarere urumva bwana hano hari umuntu uri kumpamagara uri kumureba uwo muntu natubabarire ariko urumva banditse bati impamvu gisubizo kibaruwa yanyu bwana nshingiye ubwo bandikiraga bwana Shema ngo ga Fabrice nshingiye ku ibaruwa yanyu yo kuwa 17 z'ukwa kane 2021 mwatwandikiye mudusaba kubatiza ikibuga cy'umupira cya stade ubworoherane mu rwego rwo kwitegura neza imikino ya shampiyona 2020-2021 mukina mukino wa gicuti na Marine FC kuwa 20 urumva ko bagomba guhura kuri wa kabiri nejejwe no kubandikira ibaruwa ngira ngo mbamenyeshe ko ikibuga cya stade ubworoherane mwari mwasabye gukiniramo kirimo gukoreshwa mu myitozo y'ikipe ya Musanze FC nayo irimo kwitegura shampiyona y'umupira w'amaguru uyu mwaka wa 2020-2021 ndetse hakaba hakorerwamo n'ibindi bikorwa bitandukanye by'akarere gira amahoro urumva nuwo muremyi Janine umuyobozi w'akarere ka Musanze nga ubu nukuvuga ngo Musa AS Kigali yandikiye akarere akarere kajemo kate nukuvuga ngo nge narinzi ko ahubwo ndumiwe ahubwo se none se hari ikintu nge nari kumva ahubwo nagira AS Kigali yanditse yandikiye akarere yandikiye akarere se ukaze basubije se nubango cyane kibuga cy'akarere none bamenyeshejwe bimenyeshejwe umunyamabanga mukuru wa Ferwafa I Kigali umuyobozi wa police mu karere ka Musanze arazamo n'igiti president wa Musanze na president wa Marine FC ayi Kigali nubango nubango ayi Kigali umujyi wandikiye akarere hari icyo bita nihangana muri football cyangwa no mu nzego zo uyu mugabo uri kumpamagara wamubonye uwo mugabo bamwita ndamuhamagara nyuma y'ikiganiro yangane kabisa ndirayivu ariko amenye abantu bamenye ko ari umuyobozi wawe umuyobozi wanjye ukomeye kumpamagaza nimero rwose yayirija cyane
ariko ubwo ni ibintu ngomba kumuhamagara cyane reka ubwo ngubwo iyo baruwa icyo nashakaga kuvuga ahubwo ICGari hari ndamakuru arimo aravuga ati ikintu kijyanye n'ubushobozi cyangwa n'ibibereho ntago bimeze neza ICGari ariko ikipe barayifashe bayijugunyira Fabrice baramubwira ati yikorere ati ikipe yikorere burya ngo n'udufaranga naduke tuboneka tuba twavuye mu mufuka wa Fabrice yikora ku ikofi cyane sheka kamanura ikintu ubundi barabizi ko byari miliyoni 120 z'amafaranga y'urwanda umujyi watangaga kiyovu bitejemo baravuga ati iyibije muzajya muyigabana uwababiri yo na kiyovu sport kuko ubukiyovu ntabwo ari ikipe igiterwa inkunga n'akarere ka Nyarugenge bivuze ngo ICGari ijya kuri bije miliyoni 60 kandi ICGari abakinnyi yakoreshaga n'ubundi igikoresha bije ya miliyoni 120 yongeyemo abandi batanu bavuye muri viziyo cyane hari umwe witwa Zuber ICGari nta wundi muterankunga igira usibye umujyi wa Kigali wenda za Kiyovu zizamo za azamu n'ibiki iki byose na bamwe b'imitekano n'iki bikazamo bikaba byinshi ubu rero amakuru yo kuvuga nuko ICGari abakinnyi n'abayobozi batabanye neza ngo bameze neza cyane bari guca ibyo byibaruwa umwe ari guca hano ndagaca cyane urabimbwiye ibyo byibaruwa n'uburyo bari kugenda bategura burya ngo nicyo gitekerezo cyo kujya Musanze cyane Eric nta ruhare na ruta gifitemo nta nubwo ari wabisabye nta nubwo yarazi iyo biva bamwempoje baramubwira bati tugende ubu ngubu bashaka ko ari kubyinira ku rukati mwamba avuga ati murambyaye murambyaye Nayo makuru rero cyane kuri IS Kigali ni gutyo bimeze bwo kwa rayoni tujye kwa rayoni abantu babajya kwa rayoni reka telefone manzi na nayo iyo operation kamanze nange ndebe muri kamera muratwitegereje neza ikipe ya Rayon Sport imaze iminsi itangiye imyitozo cyane cyo twabivuzeho bimeze neza cyane icyumweru kirashye noneho ikipe ya Rayon Sport murabizi ko byari imaze iminsi bizungurita nayo na Sekamana Maxime kuva umwaka kuva 2019 ikintu bita sheke yabaye sheke sheke rero yabaye sheke noneho Sekamana Maxime uyu munsi yeruye muri drede uyu munsi yavuze ati njye yahisagira ku kibuga mu nzove tayari nta nubwo yageze agera yambaye na zankweto za pantufle ngabanze wenda zenguruke nako za express yagiye yambaye godio furu mu koko ahita atangira no kuzimya ndakinjiramo ahita atangira no gukubita amacenga hari yasimbukaga nko muri metere enye akawuzana gutya cyo bita kufunga imbwire yakozwe nande Sekamana Maxime yaravuze ati giye nimutandeka kiyo viranshaka isigari ranshaka ndajyayo ati urabeshye arabwa ati singize message murayama cyangwa murimo yawe ati kandi ninjye n'umutayamaye muzashyiraho cyo bita indishyiza akababaro n'ukuntu mwanzengereje umubyeyi wanjye akarwara namwijeje ko ngomba kumufasha nitabaje udufaranga twarayoni ati miliyoni zanjye nyine murazima cyangwa tujye mu mategeko kandi ndabaca amafaranga ubwo iki kibazo arazi ko cyasanze Sadate yagisize mu byo yasize cyari kirimo Uwayezu Jean Fidèle yari aravuga ati ngiye ngomba kugikemura kuri uyu cy'umwera mukubita miliyoni enye mufirizo muri envelope Sekamana niwe mukinnyi w'ungu ufite amafaranga ari mashya inoti ziri gutema hari umuvandimwe nzi Sekamana ari abere 190 by'amafaranga y'u Rwanda ni amafaranga make 190 tayari ari amafaranga make ubwo abyumve mu abyumve ko Sekamana ni na drede afite drede nshya ziri gutema yarari mu nzove yakiriwe naho bita bakiza Hussein bavuga bati wa welcome bitwa mujyanama Fidèle bitwa ba mudacumura Jackson AK Iramba bitwa ba Hakizimana Dorufe yatangiye kuvuga abakinnyi bari ngendwara icyo bita isereri duhere mu izamu byumbabarira uhera bitwa ba Iradukunda Axel Sidibe turamugeraho mbabarire basi wenda uhera kora uhera inyuma ndahita mbona imanutse witwa Bakwizera Olivier wenda ta witwa Hakizimana Dorufe aka cungana n'umuntu goalkeeper wari muri under 20 nanamusuhuza cyane umwe mu bana bazi izamu ariko ushobora kuzapyinagazwa n'ubukana bwa Kwizera Olivier ndetse na Bashunga Abuba Kwizera Olivier ubwo rero Sekamana Maxime amwishyuye miliyoni enye z'amafaranga y'u Rwanda ahitajya zari eshatu na magana imishahara ni iki ubwo nabyo byagiye byiyongera no kugenda ambwira ati mu yandi magambo bivuge neza nta deni Rayon Sport ibere mu Sekamana Maxime Rayon Sport na Sekamana Maxime ni free in charge retired wubahwe Jean Fidèle rwose hajya bagira bari tazakoriba ubwo rero yaje asanga n'ubundi Kwizera Olivier wavugaga muri APR nawe yaramaze amasaha 28 ikoze iki imyitozo Kwizera yikoze ku cyumweru
cyo bita Jumapili inkuru yo muri APR yaje te duhe tumaze inkuru yo muri APR ikipe ya APR abayiba hafi hari ikintu bagenaga bavungura hudukuru bavuga bati ikeneye umunyezamu umwe byibuze uri kwigaragura mu izamu ry'amavubi bakavuga bati se ni nemeri mvuye kure ikimenye bakimenye tereka data vuye ejo bundi yaranabyibushye niki aturana ari mate ni kwizera abantu nyine batangira kubinurwano ati miliyoni ibihumbi 40 by'idolari ibihumbi 40 by'idolari ubwo ni miliyoni za 40 z'amanyarwanda cyane narabonye kuri stati ya Etoan avuga ati welcome ubugabano rero bwati kabaye noneho ba Rayon Sports ituma abakinnyi bati twagiye rukari kwizera buri rwirengero abafana ba Rayon Sports ati twababwiye ariko atari ibyo bintu ubundi muramuyobewe gishweka ati buri tayari wo kwizera sinzi ikintu yapfunyutse ahantu ravuga ati barababeshya urabona uhishe nk'ahantu ugahe tukora yo mutwa ati urabona wigeze kintu byo kwihishamo bakubuze ugahe tuvuga ati ati niba wabuze tubwira uri atagatego ati gitego n'umuntu ni cyawe kwizera azamwe mutwa ravuga ati barababeshya ndahari urumva yapfunyutse mu ndake uko iyo mutwa ravuga ati bareje ndi hano ati ndabaye ni kiganza cyane yahingutse mu nzove abari abafana hari huzuye cyane reka mbivuge nitonze kugira ngo batagera kuyihana mu nzove hari huzuye none se wahana wahisha iriya kamera se ya buraringa ku buryo uramufana w'inyuma mu nzove hari hakubise huzuye mu nzove hari hakubise huzuye mugende muri amafoto kuri Twitter ya Rayon Sports yafotowe n'ubita Renzo Christophe cyane eke basa yamwita manamana reka aha Renzo manamana ubwo rero Rayon Sports aho wahijyana hose nagushaka kubura umufana nago biba ibyo ngibyo rwose n'abantu cyera bizi Rayon Sports niyo wayishyira muri gereza cyane yahitwe n'umufana kirebe nk'icumi Rayon Sports aho wayishyira hose igomba kuba iri kumwe Rayon Sports yiyasohotse yageze mu Mozambique yageze aho ibifite abantu bayifana benshi ngereka nzamure beef sinzi ni buyifite ndashaka kumenya hizi miliyoni zavuye enye Rayon Sports ifite amafaranga siko jo muri siko sinaroze ngo reka video score imanga na prido de samedi ndema yo gusikwishura seka ma seka mana maxime cyo cyo bita none se reka nko urugero nk'ubu ngubu mu rugo iwawe utashye ugasanga serire yapfuye ni ushora ni itugura ndo gashyiramo aya ma reka mba manze uyu munsi sharije yawe ipfuye ni itugura hari cyo bita fredo de panage ba hantu byavuye hari ubutumwa cyo bita argent ubye Frais de dépannage. On va nous dire que nous avons vu à Genève. Mou Suisse. Mou Vande, Mou Diaspora, Mou Mourejo. Oui, la couille. Ou Rumva. Alors, vous avez dit que. N'y a pas de vie, nous sommes en cause. Et nous sommes en cause. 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 Nous yandi word limit yaje kuri mumu yavuze ati uwo mukinyi mumbabarire mwanje kongeza kune kuko mvuki uwo faranga namuno hanze umva nyine Rayon Sports ifite amafaranga ira campaign kwa turimo ndi ambassador yo karakanyenyeri no twari dufiteho nako Rayon Sports arifiteho bahagurutse haro miliyoni kandi ashize nk'amezi abiri ifite imishinga myinshi cyane ifite imishinga myinshi ntago score priority ari score yabahaye miliyoni hafi ijana na maganga ntago priority ari maxime ni maxime simukiriza se ubona wa muvandimwe hajya ati wanyabugogo azamuka ati muma yange barabizwa mu mbere ya miliyoni nka magana acati se ko nawe zikibazo Rayon Sports ifite none se maxime arabiyobeye ako miliyoni enye suko nawe wakisaka asaka nibyo nkubwira ngo aya mafaranga manzu byo mu diaspora uwo muvandimwe yiganye na mvuye bari kuri deal avuga ati ntuzamujyana undi tugamujyana byaragapingana cyane byari cyo bitagapingana amafaranga Rayon Sports yakoze konti yayo yayo ku banki hano mu mugi nari impari cyane ariko ntabwo ari mu diaspora byaje mu mishusho rya Rayon Sports ariko aho yavuye mu diaspora arabeshye ngenza ne message muvuga izina fact muvuga izina kuko niba yabikoze yakoze igikorwa kiza muvuga izina Geneve ntawe uzi Geneve mu Suisse harahaciye ntabwo ubizi se ko hari yabare nana amafaranga bayo uravugisha aboneka bigoranye kwabasha kiri cyane ushaka iso ubuntu ukoresha ari umuntu wari ifaranga umuntu nsumba buryo abafite ibibazo muri leyo rero twakomeje noneho kwizera nawe ariko icyo nashaka kugarukaho nuko ikintu bituma umwe bw'abareyo bwagarutse bavuze ati bya bintu none batsindwa match ya mbere bigasanza yakoreyo niko iteye baza Rayon Sports buriya gutya yitari gukina
ishobora kubeshya ko abafana bayimereye neza ariko iyo bakinnyi bagatsinda nibwo ubona Rayon Sports ibatega iminsi Rayon Sports uyibona iri gukina Rayon Sports ejo ntibimwe na Kiyovu na Gasogi ukeka ko Rayon Sports itsinzwe na match yabo ya mbere na Rayon bagatsinda na Kiyovu ibyo ngibyo uri kwivugisha ngo ubumwe bwagaruka burahari ahubwo bakegura bashiraho icyo nakubwira cyo ahubwo icyo navuga wenda tuzibaza kuri topic yacu ta karandiriye bimeze bite karandiriye se ni niye kipe irasohoka ku gatatu ariko se iyo ni impose ni ibintu wimpojeje kwa kundi bavuga ngo impose umubarushyire mu hano kugira ngo imibare icyo bita logaritime logaritime urukinisho rayizo cyane ni ikintu bita trigonometry imibare ni ikintu bita trigonometry se kwa eh niba yizi nyine ke signifie la trigonometry nyabuna yesa ayo trigonometry ni ibintu bita kugaragaza prova icyo bita guprova ko ubundi ibyo ngibyo twa tutangira babyigira cyo bita fonction kwimpoza ibyo bya imply bya imposition bya biza mu cyo bita ama function muri function waza ama expression na nizo bita demonstration logaritime irabigira logaritime zizi ni level iyo byagiye eh byagiye kure nuvuga ngo muri nkano ushaka kuvuga ati se niba Jonathan yatsinzwe ibitego bitanu agatsindwa n'ikipe ya mbere ari uwanyuma agiye gura n'ikipe ya kabiri ari uwanyuma ese kandi iyo kipe ya kabiri yatsinze ya mbere yamunyagiye ugatuvuga ati Jonathan donc ahita hazamo icyo bita probabilité ahubwo aho ngaho ntabwo urumva iyo umaze gukora izo expressions na demonstration uhita ujya muri probabilité ukavuga uti icyo gihe nk'abantu babetinga nibwo bakoresha izo formule n'imibare muri football ubwo urumva rero ko cyitwa imibare mina jua sana akonga ko urumva nicyo nakubwiraga rero ibyo ngibyo urabyempoje ntabwo icyo cyumweru turi bubone icyo bita kwa gatatu tuzarinda tukirangiza tutaramenya ngo ni izihe kipe ziramara kwa gatatu ndazikujeje fixtures izi cyiciro cya kabiri zo ni ryari cyiciro cya kabiri nta gahunda irajya no gupimisha ku itariki ebyiri ari nako tuvuze ku kintu cyo gupimisha etenseri gupimisha mpita nubwo ko etenseri urabizi ko rero kipe yari igize ikigenge ntabwo navuga ngo ni ikigenge ahubwo niyo yari excluded itaratangiye imyitozo n'abakinnyi batarajya muri lokale ariko uyu munsi twinjiye muri studio bavuga ko Ferugafa none yongeye kujya kubasura ikabwira ko ibintu ari perfect bagomba gutangira umwiherero ubwo ni icyo ngicyo nari ubwo niyo kipe yo mu cyiciro cya mbere yisigaye andi makipe yose ameze neza cyane hari ikintu muri Rayon Sports tatubwiye cyo bita Omari Sidibem umunyamari ukina hagati mu kibuga muri Rayon Sports we ntaratangira imyitozo ati jyewe urabizi ko mbere aheruka cyatanu abafana babuye cyatanu bamuhere ku kibuga yagenda kugera ku mumene tayari ngo bamuvanye aho bita hagati y'imodoka ebyiri nuvuga ngo bamukuye umenyo ruba nicyo cyatana heruka noneho Sidi baravuga ati no jyewe mu buryo buri professionnel ndi umuprofessionnel ntunzwe no gukina umupira ibintu bya 30% ndabihakanye ndabihindutse ndashaka amafaranga yuzuye nka kuriya kigeme yabigenje muri Musanze ni bya kigeme ntiwabitu nabyo birasa nawe ariko yagarutse kigeme ko mu myitozo nta mubona nabonye avuga ati bya bintu byari urucaba kigeme umurayo imyitozo ya Musanze irarangije ku munsi w'ejo ejo azakora Sidi baravuga ati genda shaka yanjye ni mutayama I have to leave nuko ntaraza nyine ubwo baracyategereje ari Kigali nawe arategereje ari kuvuga ati turyona nisigaje reka nturye n'inturangiza mutarambwira ariko nge narabivuze umunsi ubundi abakinnyi bigaragambye babona ko byaga narabikubwiye ko bizagora reka mubaze Sada wakigaragambye uzi ko n'ubundi ikipe idakina baka kwihorera ubu bagukeneye se utegaragambye utigaragaje ngo ubone agafaranga se wazakabona rya nuko rero bimeze Sidi bewe ntaragaragara niba mukinnyi wenyine wa Rayon Sports hanyuma indi kipe ya Kiyovu Sports buriya abakinnyi b'i Burundi ntago baraza harimo aba Bedi kamona ngando mara ntabwo baragire mu Rwanda ariko ibyo ni impamvu za ma transport n'ibikino n'agafaranga byihoreje nabo bavuze transport se uroseka bakubwira ngo jya muri bisi pesa iyo vicyonzi aha ndakubwira ngo ushobora no kuza ya nyuma muri ratsinde nyabona abayovu mu ngo rero kamarade mushwana kamarade arakwishe ngo amakuru ariko aya makuru umutoza bita kamarade bana mwana aho uri inshuti yanjye ariko ibi bintu wakoze sibyo kumutoza mu professionnel tuziranye yarivumbuye aho yaburetse manzombe umuti hano
kamarade wawe. Urumva banza kugira ibintu ibintu yakoze bitari cyo bita professor. Ariko sinzi niba biba ariko ntago narakabimenye nko kumutoza na kamarade. Yaravuze ati ejo urabizi ko Karekezo Olivier ntahari. Ayo ni amakuru asanzwe nibuze ko Karekezo Olivier ntagari gukoresha umutozo. Urumva ejo wundi kamarade avuga ati ati ba komite ivuga ati ni imyitozo umuvandimwe atekereze arebe mu byo yize arebe mu byo afite asange ni ayibasha abure nta myitozo numwe ashobora guhakiyo reka yahamagaye musaza rije kana mugire musaza Jean Paul wa undi wa ubereye manager mbabarira ndazatuma ayo makuru amakuru ndi gutanga ni amakuru akomeye cyane utazankoraho nuvuga ngo kamarade mu ibura rya Karekezi yaravuze ati imyitozo sinabibasha cyo bita session yakoze urabona aya masaha ya nimugoroba mu masaha 10:00 yego yibita abasanga nta kintu hagaze yafashe akamoto nta n'imodoka aranyaruka yikoza hakurya ati nyabona unyambe icyo bita formule ibintu byakaze abakinyi batanseka kuko ngicyanzanye naga rukungiriza ati ntabwo ubwo ari ukubanza mfite icyo bita mfite ubutumwa bwanzanye muri Kiyovu bwo kungiriza izi nshingano bampaye ziragoye sizanje nakishajara nkabirukansa nkabwana uyu munsi we have to rest yaramaze iminsi abirukansa bavuga batangiye kumucisha mijisho abirukansa bavuga ati kandiye ko Karekezi byahurira amagahitaza arumva ntago yabwira umutoza mukuru ngo myitozo ariko shaka kubwira myitozo shaka kubwira kumbwira ati boss ibyo ngiye kumbwira ati umutoza ukiza ngo ati my boss dukora iki ukiza ugomba kwiyaminuka avuga ati urabizi n'ibindi ngiyewe kamarade byamubayeho ibyo ayo makuru yananiwe gutegura session ya Kiyovu cyo bita official training session cyo bita umusada umusaza yaramanutse aracacambura aramubwiye ati kora gutya Scottsinya hari ya tayari ejo imyitozo yakozwe ejo 90% yari yayihawe ehe ayo ni amakuru iyo nkuru tugukesha irakomeye kamarade mugiye gusesa amasezerano mwarabanye mu kiciro cya kabiri mu bana oya nini cyo bita umushyize ku gasi ariko se oya njewe iyo nkuru ikingeraho navuze se ubundi mu Rwanda ubundi ubwo bumwe busigaye bubahora biterwa no kuno muri abantu ngo n'umutoza w'ikipe y'igihugu simvuze uwo ari we hari uko navumba imyitozo komite y'ikipe y'igihugu ni benshi sinzuzo ajya avumba imyitozo akavuga ati nyabuna mumfashe ibyo ngibyo mu Rwanda sinanze ko ntabwo nzi niba ari ubu nkaga publicity mpa mata na cake ntabwo nzi kandi niba ari ubumwe bubaho mu mpira amaguru bisanzwe ariko football ni ubundi hari cyo bita Olympic values kuburyo wango hari cyo bita fair play gukundana wavungurira umuntu ubumwe cyane ibyo bintu mbizi kumutoza bita coach none se umuntu akubwiye ati ntegurira session ufite 150 kandi utari gukora ntabwo wabikora ko nta kintu nzi cyajemo haje muvandi muri cyambere no buvandi buri uziko ushaka kuri inshuti n'umuntu bikaba biruta ko akokora service nta kintu mfa na Kiyovu ariko ibyo bintu sibyo biraga yitse biragayitse cyane ku rwego nkaruririya aburi imyitozo rw'abakinyi ariko bibaho ibintu bigayitse abujya kugira yiyemera abakinyi bamukubita inkonji yajya kuyisaba yewe mbivugiye hano sasa rero reka dufite operation y'Iburayi akwira operation wese tukazayikoresha tuyibareke warize tukashyira kuko hari byinshi bikiri kuvugwa nezera nama ziri kuba kugira ngo tuyirangize kugira ngo tuyicagagure reka tuzayitangire ejo ariyo duheraho bano bagabara bamaze kuvuga bose kuko hari na press conference ngira ngo hari inama ya UEFA igiye kuba mu kanya tuzaza dufite bita full package na reaction z'abakinnyi n'abatoza kubera tuve muri weekend reka twibutse abantu ko Chelsea na Leicester byageze ku mukino wa nyuma muri FA Cup yego nimuko yukorere tuce atsinze umuvandimwe wenda kugira ngo kubera ko iki cya Super League ubundi bimeze bite ni uburyo amakipe akomeye ari kwiyomora kuri UEFA agashaka gukora irushanwa ryayo yamaze kuba 12 akomeye bavuga ati rero twashaka kubyo twa dukina turi amakipe 20 tugakina mu matsinda abiri amakipe 10-10 tugashaka umuterankunga wacu yera nabonetse ni iki bank cyashyizemo biliyoni enye cyane yamaze amayero kikavuga ati amafaranga tuzaba tuyagabana bikurikije n'ukuntu dukomeye UEFA iravuga iti muraga uru rubyaro muraga rwa ntambi muraka menisengo murashaka udukora kuri ati ibintu murashaka utumena inda mwaba hanyamwe ubwo rero tuzabigarukaho kuri wa kabiri hariyemo icyo bita ibitutsi none mu cyongereza byo bibiri kiriya cyane mu kinyarwanda turagoragwa oya ntimwabivuga bagufunga abana bakiruka cyane ubwo rero tubigarukaho ubwo rero indi mikino yabaye nk'ikipe ya Real yaranganyije na Getafe busa ku busa cyane Real
Ikipe ya Manchester United. Umwanya wa mbere birawutakaje. Manchester United uzi ko hagati ya Man U na Man City harimo amanota 8. Umunani. Uri muraya ikirarane tayari. Ikirarane. Ubwo rero Mason Greenwood yavuze atereka nshiremo bibiri. Kavana aterekamo ikindi. Tutaduha abafaranga Man U tutatugira dutye. Uravuga se. Nabyukiye magazine Sports Class ngiye kugura jersey yo hanze ya Man U. Sanga. Ariko umuntu bita Hassane twazamubwiye akigaragaza. Yambwiye ati aradukeneye. Agomba kuba yigaragaza. Urumva rero nutwo dukuru tuba turi kuvuga. Ikindi ni sacked ya Jose Mourinho bari banamwishe. Azize iki? Jose Mourinho yanze gukoresha imyitozo. Ati iki? Ati Tottenham urashaka kujya muri Super League. Ati kandi ibyo nisimbyemere. Baravuga bati Mourinho urotangiye ati ikipe waruyimanuye wayimanuriye agaciro. Ikipe ni ikibanye neza vestiaire muri ruba waka. Mourinho usiga ukina umupira mubi. Abakinnyi ntibagukunda. Kubera ikintu bita Super League na Mourinho bya Super League yabaye imbarutso. Ubwo abaye victime ya mbere ya Super League. Kuko baragenda ari benshi. Baragenda ari benshi. Tottenham irakora undi mutoza. Tottenham abari bungirije barakomeza bakore. Ariko se bundi mutoza waza gufata Tottenham. Bamanuye se cyangwa bazane Gudibini. Akora umuti. Bagiye kumanura iri mutoza Wolves. Uno muvandimwe Nuno Santo. Yego. Reka? Cyane. Uyu muvandimwe se ko agiye kumanuka hariya White Hart Lane hagira kitwa White Hart Lane. Yesigaye White Hart Lane n'ubundi ivuguruye. Ewa. Aba ari akanyoni kameze gatya. Tayari. Kipe ya Kanyizo. Reka niwe muntu nanyu ni fanana. Fanana Tottenham. Ni babiri undi ndamwiba yitwa. Kate Gustave afana Everton. Kate niwe uhagarara Everton. Machad Pro afana Man City. Afatanije no bita Manzire Majire wakoraga kugihe mu mikino. Yego. Rugimbana arakemanga. Rugimbana numufana Arsenal. Arsenal mubi ubwo yatsinzwe yihisha muri City. Harya ufana Chelsea imwe ikina muhogo kwa Porto. No mu maraso. Muhogo wiki ikipe ko ikomeye. Batatu bane babiri umwe. Muhogo nka Maniyo. Bitagombye birajya mu musubirizo. Dufite abakinnyi bakiri bato bigaragaza. Ba McTominay, ba Mason Greenwood, ba Daniel James. Fite ba Rashford reka ngo akavantage usoke muri studio meze neza Chelsea Maniyo niyo kipe yonyine ikomeye makipe y'Uburayi itaratsindwa na Chelsea niyo bahuye niba ngo we are a big team reka ngo akavantage Maniyo twarangaye ibintu nagukoreye i Moscow Demiri umwari igikombe kuri penalty uwo bita John Terry ankorera John Terry baruzi yateye ko itaragaruka ubu yarabuze ago nabyibagirwa ariko buri amani niyo kipe ya mbere twitahire nanga cyane twigendere abasaza basezera twitahire nubundi reka tubabwire nubundi reka ndekore umuvande mwagiye gufungura dore iminwa yumye kandi akomeye man iminwa yumye dore fite forume nyinshi cyane uziko ntabwo babyoroshye uziko nakora ikiganiro amasaha 10 cyane mukanya gato ikiganiro cyo kibagezeho ewana tubashimira abantu bose babanye na ubu reka tubanze dushimira abantu bari kudukurikira muri no minsi umuntu ufata umwanya kare je nagize monsiyo cha iminota 40 nakavuga ati kamwe giye kare nagize emotion ndebye abantu bari kudukurikira cyane ibi bintu rero biraduha ishusho yuko yewe tayari ndabashimiye cyane turi Rwanda na Premier League champion Rwanda turayikurikira tuwa Kongore icyo nzi kibigano bigiye kumanuka hano reka shimira abantu mwese muri mwakoze subscribe kuri Half Time TV abatureba ndetse no bakomeza kuduha ibitekerezo hari umuntu wamaye igitekerezo mu minota ishize n'umuntu mukuru cyane muri sport ndakikubwira kugira ngo turebe ukuntu tugicyubake none tugishyiremo tukenyegeze reka tubashimire cyane icyumweru kiza kuri mwe mwese tuzagaruka n'ubundi turacyari Half Time.